narahindutse rero nsige nkunda amafaranga. Wahinduwe n'iki se wasano? Ndakwemye birakuye buto. Kandi wandaya ukaraje karahinduka nazo. Darana naso. Ntabwo nagukunda. Nimbere byanjye rasubiza amafaranga yose rero nagutakajeho. Arenze 10. Ntabwo nagusohokanye kwa kampara mu byo kurya amacebe na chapati. Ntabwo nagusohokanye. Zangahe? Numbi bitatu byarahagendeye uri brushette 10 wowe. Brent mugabo ndi bukure nzaya kwisura. Usukuri serious. Cyakoze mu buzima bwawe ngendo nyibagirwe. Urameza yanjye. Nshaka nibyo ngibyo ndagutera icyuma ngana narakaye. Ndagutera icyuma ngiye. Ntabwo se kugangira ngo urabizeza ko katankora. Wowe urumva wantera icyuma ntabwo bishoboka. Uramanye nayo. Kira mubwije ukuri ko nta narimwe zira ngo amafaranga yawe. Nari kumuna ko narakere nagutera icyuma wowe. Ntacyo wanwasaho. Mama yangu. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Utakizaza kidasubira. Ubuzima bwanjye buri mu kaga, ubwo umwana wacu uri mu kaga, ubwawe buri mu kaga. Ugasanga umuntu abaye adatuje. Jambo. Urizi ko ukunda, right? Ndakunda. Ese urukundo ukunda no kwifuriza ibyiza ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma umva wishimye ndagikora urabizi. Nimba wumva kuba utari kumwe nanjye ari byo byatuma wumva utekanye ubaye wishimye, then it's okay. Urukundo ngukunda ntabwo runyemerera kukubabaza cyangwa se gutuma urira. Nimba kuri kumwe nanjye byatuma nyine aramarira amara ku matama yawe, ntabwo buryo mbyifuza. Baca umugani ngo fyo urama amafaranga yanjye cyane nayo. Ntayo nguha. Dekura. Ndagukubita ingumi ya kameme. Urabona ndi umwana gitamba buge se ngiye utabasha kwirwanirira. Usetsa. Ngombe kameme. Uko ushaka kose sinaguha njye amafaranga. Witaho ngugira gute njye. Witaho bagasonera. Mwata nkaho kugurira wawe. Banga wamwe. Po. Wananyana yimbwa we ntabwo. Wandaya se we nutana ubwo. Ndarana naso cyandarana nawe. Ndakubita umutwe. Njyewe ndi mukaze mwigize. Abantu turakundana tugira gute? Urakunda nawe bize kuyambara. Wandaya waranyambara. Amafaranga 500 sheri. Abandi bagabo. Ufite n'abandi nyine ujye ukura amafaranga. Nyuma yayanjye. Hanyuma yawe se uri kunyishyuza. Urumva nabura abandi bagabo bampereza. Kwizera ry'Imana. Kangubwise ikintu kimwe no kujya no kunkutira ku mafaranga yanjye. Ubahane njyewe nawe. Ushaka ko ananza ngo. Yego sha. Yego. Ibeshure nganga mpita nkwereka. Barenga hano. Njye nawe tunatandukanye desha. Nimba ngunda n'umugu wibwa utabasha no kuvuga ati njyewe kanyagwereze cyangwa umeni mu mucuri. Wumbije no kubigisa wowe. Uranyambuye rega nani sora kano kigize. Uri kibwa. Genda nawe akaraye. Iyo nisubira mu cyaro kugira ngo kurira mbigenza gutese. Kira nawe ubuzima bwanjye n'ubwanjye njyenyine. Wabitekerejeho? Yego. Ntugire ikibazo, sibyo? Ndagukunda cyane ku buryo ntabwo nifuza kukubona urira, ntabwo nifuza kubona uhangayitse. Urwo ni urukundo ngukunda. Nakubwiye ko ikintu cyose cyakubabaza kitarara gihumeka nta n'amasaha 24 cyamara kuyoza. So nimba nanjye byasaba kumva ariko ntubabare. No. Nubwo ndi kuvuga gutyo gusa nshaka kuzapfa basuzirinde. It's okay. Ndabizi bashobora nko kubangirira nabi n'ubuzima bwawe ukabushyira mu kaga. Ndabizi pe ugasanga bugendeye ariko basi ntiwumva ko ntahari cyangwa se ukumva ko umuntu ukunda cyane adahari. Wenda bizatuma nawe baguha amahoro cyangwa se unirwanire ku giti cyawe. Kagenda basi. I'm sorry. It's okay.
nzamukumbura basi dusubiye gushaka undi mukobwa. No. Genda. Hug me. I love you. Kubaza Karimu nuwahe batanje kuza bambira ngo bakubonanye nabo. Ako uwo Karimu Imana ikibazo mfite ntago kiza nuko bavuga Karimu wenyine ndi gushaka n'abandi batipe nka batatu nka JP Hakimu Abuba ba Selemani bande bose ba Suleiman ndashaka abagabo nka batanu. Ako uziko bikundana cyawe. Ako ukundana nanjye kukiye cyawe nzi imisuko bya bibiri se mura nisukisha by'udusuko twanjye twimisatsi yanjye abandi bafite ibisuko byumbi 100. Funga kinywa ngiye barakubya bari mu murere. Funga kinywa nawe. Ako ayisiye vuga nawe gushaka kumenya ujye ko ndi umugabo ko umugore. Warankuye hari impeta yawe nambaye ukwirirwa kuba barambyaye wacu uri kujya uhora njya hejuru nta kintu kimumfasha impeta ndazigurira mu kintu cyose isaha kabana tagira ngo bajya nakugenda ntago buri munsi turyamana ariko si uryamana nandi genda naryamana nawe ntago njye nawe turyamana kumana yanjye ay karani dushwana ibyo dushwana ibyo kuryamana wiretse nyine najya wibutse ko buri munsi wari umbwira ngo gusure ngo ngire gute akubundi kakubaza uwo nguwo bakubwiye afite 6 pack nanda afite nk'iyawe bro Wagwani big man. Someone. Nzi ibyo bitegereje gute Byana byarabuze muri iyi minsi. Hari icyo wangurisha wose. Oh. None upfa wese turi bana biretse kurana ikibebi cyatansha gifite n'inyozi kiririye. Haje nyine bya bintu by'abajama natwe. Reba kwa kumwana rero ariko cyari cyana cyatanje nakirebye mutantakaramu. Bijya bikose ko abaniga twese bitubaho nyimereho. Please. What? None se wategerejwe abona imyenda yanjye gute? Imyenda ni yanjye broki kandi dufite imyenda isa. Ariko reba ubaye uri nk'ikirara. Kandi nisi ibyo birabizi. Ni nk'ugucyo uri kuvuga nyine ubaye uri nk'ikirara. It's a brag. Rimo. Wirote. Neza. Always. Nanjye ni bo. Mwitono subira ku mazi cyangwa? Oya. Siko wari wayinze ushaka kujyayo byagenze. Ndagukunda n'umutima wanjye wose wamva rukanyumva ko. Nta nubwo machaka kubyumva bro. Jewe ntabwo nabona gufite mu buzima ko dushaka kumumukira. Jewe n'ubundi ntabwo nshaka kubaho. Ndakubwiye ko njye nshaka kubaho. Kubaho kwa Simari. Okay. Mfa ntacyo bikubwiye. Genda upfe bro. Haka ibyo bintu mwiza yenda kukangisha abantu ngo murapfa n'ibyahe. Nukukuma utari mu buzima bwanjye ntacyo ndico. N'ikijwi cyawe kiri kurya mu matwi. Biramba. Kandi umuntu wabyirijwe ryiza. Ijwi ryiza ndakubeshye. Kuri mba mubwira. Ntago ngukunda nani urukundo barwinjinga. Ntago barwinjinga bro. Sister, I'm seeing me. Wait. Come on. Funga kinywa mafi yako. Toka. Nibyaga kwa kuna
ndakobwa biri Nyambo sohoka ndarambiwe sohoke ugende genda Nyambo reka wambabariye ntabwo ushobora kukwemerera iyo nda ni iyande iyo nda utwite ni iyande Nyambo ninde waguteye usohokera ugende ntabwo uri bungumire hano mu rugo ntakubanje kumbwira umuntu waguteye Siriya ntakigira amagambo ndakwiyamye uwo titisi wawe ndi numva ngo ni besto wawe ni wowe waguteye inda besto se yaguteye inda hariya bereza hano mbanze ndebe n'ibintu byagutwaye vuba reka mbanze ndebe nta kintu cyawe Nyambo reka banze ugende wiga isomo ubone kuza nyine iri hehe ibiri hehe ko ntabyo mbona nta kintu cyawe nta kintu cyawe kirimo Sana nyine iyo ji ya Sana nyine iyo oranje ya Sana n'iyanjye Nyambo usubiye mu rugo uri gukoresha ji ya Sana nawe ukunda oranje nakuzanira ikarita ya oranje Sana siwumva se Iriwe neza uyu munsi rero rwose wanyandikiye mesaje angisha inama ibibazo afite birebire hari akabazo nashaka kwibariza akabazo k'amatsiko maze iminsi mfite umugabo bita Bertazar uramuzi Baltazari umugabo witwa Bertazar ni umunyagine Equatorial baba baramwumvishijeho umugabo ngo waryamanye n'abagore 400 anabafata n'amashusho maze iminsi mbyumva ku mashusho media hari ibyo urebye n'ubundi byabaye nk'intero mu kanwa k'abana umwana aragira ati ariko uzi kuri Baltazari ibintu nk'ibyo naramwumvishije kandi ikibazo cyanjye dore ko ntikubaza ndagira ngo ubanze wenda usobanurire bike kuri we ibintu byatumye avuga cyane warabyumvishe yuko yaryamanye n'abagore 400 batandukanye abafata n'amashusho iyo nkuru niyo ibyo byarabaye ntabwo bisubiraho muri abo bagore yaryamanye nabo biravugwa yuko harimo umushiki wa perezida wabo muri Equatorial nawe arongera aryamana na mubyara wa perezida w'igihugu cyabo yaciye agahigo harimo n'umugore uhagarariye umutekano wa perezida ubwo harimo n'umugore w'umushinjacyaha mukuru muri icyo gihugu harimo n'umugore w'umuyobozi wa polisi y'igihugu lisiti iracyakomeza harimo n'umugore wa murumuna we harimo n'umugore ushinzwe umutekano we kuko uyu mugabo nawe yarakuriye ikigo gikomeye muri Guinea Equatorial afite abamurinda nawe wumva ko yari afite abamurinda agize gutya anaryamana n'umugore ushinzwe umutekano we muri abo bose agira gutya nanone aryamana n'abandi bakobwa bagera muri 15 b'inshuti za mushiki we ubwo arongera ntabwo lisiti irangirira arongera aryamana n'umugore wa pasiteri wawe yasengeraga hari ahangahe nawe habatirijwe abana be arongera aryamana n'abagore 20 b'abaminisitiri muri Guinea Equatorial urumva abagore 20 b'abaminisitiri urumva ni abaminisitiri 20 bagenzi be bakorana muri leta imwe arongera aryamana n'umugore wa nyirarume
musaza wa nyina, ni musaza wa nyina umubyara. Ariko nyina wa Maritazari bari Maritazari. baravuga ko yaryamanye n'abandi basirikare queen benshi cyane. Abasirikare queen si iryo jambo bwa mbere byumvishe. Ibyo byose byumva ku ma social media Ubwo ndetse aryamanye n'abasirikare queen benshi cyane muri Guinea Equatorial. Urumva abantu bose babwira muri stage twanze ko video iba ndende. Hanyuma ikibazo cyane kiragira ati hari uyu mugabo waryamanye n'abo bagore bose, abagore bose bo muri nawe bayobozi, atababesheje amafaranga, atabashukishije amafaranga, kumva ari abagore bari bubatse ingo zikomeye. Ikintu ngira ngo mwibarize, ese umugabo waciye inyuma umugore w'inshuro 400 cyangwa ari abo bagore baciye inyuma, ari abo bagore 400 baciye inyuma abagabo babo, ni ikihe gikomeye muri ibyo byose? Se ni umugabo waciye inyuma umugore w'inshuro 400 cyangwa abagore 400 baciye inyuma abagabo babo, bafitanye n'ibibazo. biranyobeye. Ni ukuri bavandimwe, nimumfashe gusubiza iki kibazo, ne gutsindwa kandi muhari. Murakuntu wanyandikiye message rwose angisha inama, nanjye ndagira ngo iyo message mwibasomere muyumve. Mwiriwe neza mubyeyi, nabonye video mwakoze, nifuza ko nanjye mwamfasha. Mfite umuhungu dukundanye imyaka 3. Umuryango we ndawuzi, nanjye uwanjye arawuzi. Mperutse kumubeshya ko ntwite kugira ngo ndebe uko abyitwaramo, ndebe koko niba nkunda. Ariko kuva icyo gihe turi gushwana buri mwanya dupfa ubusa. Namusaba ngo tubonane, akambwira ko ahugiye mu kazi. Ndabasabye nimungire inama, ese uyu muntu niwe wifuza ko tubana? Murakoze, mugire umunsi mwiza. Ese koko dushishoje, uyu mukobwa yaba ari ufite amakosa kubera amubwiye ko atwite? Ese umuhungu koko yaba yaramukunze urw'ukuri cyangwa yaramubeshyaga? Namwe uyu munsi rero ntekereje kuganira namwe kuri aba bana tubona ku mihanda batagira aho babarizwa, ari byo muri twebwe tubita amayibobo. Ese muratekereza bari abana kugira ngo babarizwe ku mihanda babe mayibobo byaraturutse kuri nde? Ubu ntibyaba byaraturutse ku babyeyi babo bahuye bataziranye, umwe aturutse ikantarange undi aturutse ikantarange, bagahura umunsi umwe akamutera inda. Wa mwana nyina inda akayibana ku buryo umwana azavuka ntamenye ngo ise ninde, emwe na nyina ntamenye ngo uwo muteye inda ninde. Hari ibintu byinshi bitandukanye bituma wa mwana ajya mu muhanda. Hari ukuba ababyeyi batamwitaho, umwana agasonza akajya gushakisha icyo ajya ku muhanda. Hari ukuba ababyeyi banywa inzoga bakaba basinzi, wa mwana agakubitwa, yageraho akarambirwa kumva umuhanda wenda ariho azakura amahoro. Hari ukuba ababyeyi bahumuhoza ku nkeke, ababyeyi barwana. Ibyo byose byatuma umwana ajya ku muhanda, akirirwa azerera ku muhanda, akumva niho yaboneye amahoro. Ese mubona uruhare runini rutuma umwana ajya mu muhanda rurwande? Ese ni nyina? Ese ni se? Aho ngaho rero mwakwandika muri komenti mukareba, mukavuga ku muntu uwo ari we wese wakabitera, yaba ise cyangwa yaba nyina. Ikindi, ufite ikibazo ashaka kudusangiza nka sosiyete nyarwanda,
yanyandikira kuri 0788 22 23 80. Ndiho ikibazo ariko hari cyaba gikomeye cyangwa cyaba cyoroshye, ariko turafatanya kugisubiza iki kibazo. Turafatanya uyu muntu kumuhumuriza. Umugore n'umugabo rwambikanye, barashwana ubutitsa, ariko ikintu ngiye kubabwira bapfa muri buseke namwe mutembe, cyangwa se kirabababaza. Umugabo yagiye isafari, akunda kujya amasafari, ni umugabo ujya kurangura ibintu hirya no hino. Hanyuma arakugendeye, agura inkweto zisa 5 imiguru 5, agura amapantaro asa 5, agura amasutiye 5 asa, agura amakariso 5 asa. Hanyuma arabizana abiha umugore aragenda ariherera bwangu arapfundura. Amaze gupfundura arishima, ariko abona ni imyenda isa. Hanyuma rero aragaruka abwira umugabo ati, ariko umugabo wanjye, biriya niwanzaniye ni ibintu koko? Kubona ugenda ukangurira umwenda usa, amakariso asa, buriya abantu bazajya bagira ngo ndahindura koko? Amasuti asa, abantu bazajya bibaza ko ngira umwenda umwe nimbyanika ku mugozi cyangwa mbyambaye? Umugabo ati, ndagufasha. Abo bantu wereka ko wambara imyenda isa cyangwa idasa, cyangwa uhora mu mwenda umwe, abo ni bande? Rurambikana ubwo rurashyiditse. Rero umugabo n'umugore bati, ubwo ufite abandi ubyereka, niyo mpamvu uvuga ngo nakuzaniye ibintu bisa. Ese ko ari igihe wakagombye kubyereka? Kubera iki uvuga ngo abantu bazajya bagira ngo uhora mu mwenda umwe? Ngaho rero nimumfashe gusubiza iki kibazo, ngiye byandenze rwose. Umugabo yari agahinda kamwishe. Ngaho rero umugoroba ready action. Ariko sajya mu jyana busyo nshaka nasubira no kwanya gukuru ngajya mu cyaro. Umva nyine nkubwiye. Ariko mama. Mama, urufate Sabi ibintu bibaze ko dukoze ishesha turugobera Nyambo byiki. Ntabwo usanzwe baguhobera. Rega Nyambo namukunda bya Nyambo. Dukoze se ni sayo, ibyo birisiri. Yewe. Ibyo guhobera nabyo birisiri. Bashaka kumubera nabiri muri fit. Uzi ko dukoze ishesha dusene nsa. Gobera umwana si ibintu bisanzwe. Cyangwa amabere ari kujomba. Twagiye guhobera. Kuno guhobera nta kintu cyabaye. Kuno guhobera nta kintu cyabaye. Nzabona amafaranga kugira umugore. Twagiye. Okay. Action. Jana ubundi sikubiza ko naburi yose. Twagiye. Ready. Yes. And action. Jana byanyanje ubundi sikubiza ko naburi yose kwanya gukuru nako. Umva nyine nkubwira. Baby, don't worry. I love food, and you know, it's been 5 years. I just want to marry you. I just what? Sure, do you want to marry me? Yes, I want to marry you. Next week, go and tell your papa and mama that I will come. I want to marry you. What? For sure.
What do you mean for sure? Mama yangu game over. Kwenye uwanja wake kaingia sasa. Baby. Hello guys. Niba abasore banyu nako niba musore banyu n'abakobwa banyu bamwita Jazira, bamwita Honorine, bamwita Aisha. So rero hano ufite agacaringi ku note y'ibihumbi 20 yanjye. Oya nta kibazo. Nayo ureke. Ku note y'ibihumbi 20 yanjye umuntu uraza kurya igice cy'indimu akayikamura akayimaramo yose ndameze 20. Umva ntugire gutya ngo uyirye nk'uri kurya ironje. Ntabwo usaba kubona kugira ngo nugira ngo urabutsinzwe. Nta kibazo. Sawa. 20. Katwaye Jazira. Yarusha kuturekera. Ngira ngo mwegere muturebere nashinyirize. Oya kamanze yikamurimo amazi aze. Oya. Ikamuru urapama kandi nyine azene. Nukugira amazi. Okay, sawa. Kuri kumara mu buryo bwo. Oya ahubwo nibwo ndi kubonye. Sawa, twagiye. Ntushinyirize. Nyunguta banzu nyungute. Akabute. Gutangiye kugira ubwoba. Ntabwo ari menshi. Navuze 20. 20. Ari 20. Turi gukorera. Ararebe. Hello guys, so ni wa musore wanyu n'abakobwa Claudia, Honorine, Aisha. So rero dufite akandi gacaringi ku mafaranga 15,000. 15. Moisha tuzapanga como sabe best yo ni chilingi gusa reba amata mu Rwanda afite icyo avuze mu Rwanda usaba abana bateye nka Mariya bogaheka uranyuzuza tukubana urankorera ngakwemerera urangi Moisha tuzapanga como sabe best yo ni chilingi gusa
reba amata mu Rwanda afite icyo avuze mu Rwanda usaba abana bateye nka Mariya bo gaheka